ufite abakozi 15 bahoraho, ufite abakozi hagati ya 50% badahoraho bitewe n'igihe tuba tugezemo. Turashimira umuyobozi mukuru wa Lab yaje kudusura, asura ubutaka, imirima yacu n'iy'abaturage, abonana n'abaturage baraganira, nabyo binezeza abaturage kandi bibongeramo imbaraga, ariko iyi mirimo isa nabi niyo irimo amafaranga. Icyo mbwira urubyiruko rero, nibareke kwita ku murimo ukusa, ahubwo barebe icyo umurimo baha. Ibihe byiza bakunzi b'Icyuzo TV, ijwi ry'umuhinzi n'umworozi. Nkuko bisanzwe tubanza gusuhuza abakunzi badukurikirana kuri televiziyo yacu ikora online yitwa Icyuzo TV, cyangwa duhura n'abahinzi kugira ngo turebe icyo abahinzi bagezeho, uko umusaruro uhagaze, uko bimeze, mbega mu ruhererekane rw'ubuhinzi bimeze gute. N'ubundi kuri imbere ya kamera kuri mikoro ni William Bazumutima. Nkuko mubibona, urugendo twakoze kugira ngo tugere kuri iki giti cya avoka hano muri uyu murima utemo avoka, ni murima munini cyane. Ni urugendo runini kuko byansabye kuva mu rugo ihuye saa 10:00 zuzuye, niho nari mpagurutse muri gare ya Huye. None ubu ngubu ndareba bigeze ku isaha, bishobora kuba biri nko saa 10:00 hafi saa 10:00 n'igice. Aha turi ni mu karere ka Kirehe, ni mu ntara y'Iburasirazuba, ngo ni umurenge wa Mpanga. Hakurya yanjye nkuko mubibona kuri kamera, mwabonye ko harimo icyuzi. Nimba ari icyuzi, ikiyaga, nimba ari ikiyaga ntago mbizi. Hirya y'ikiyaga ni mu ishyamba rya Nasho, aho ingabo z'u Rwanda, ingabo ziducungira umutekano, zitoreza kugira ngo bazajye ku rugamba, bazajye gutabara ibihugu bigenzi byacu bimeze neza. Urumva rero, ni urugendo rutoroshye, ni urugendo rwadusabye imbaraga nyinshi kugira ngo tubashe kuhagera. Ariko icyo tubabwira ni ko atari ubwa mbere tuhageze, twigize kuhagera mbere y'uko iki gitekerezo cyo kuba avoka zazamo twahageze. Urumva ko tumaze iminsi dukurikirana ibi bikorwa biri kubera muri uyu murenge wa Mpanga. Hano nk'uko mubimenyereye, uyu munsi twasuye umujene, ni umukobwa ukiri mutoya, araza kutwibwira, tubwire uko igitekerezo cyaje kugira ngo ajye mu buhinzi akiri umujene. Kenshi abajene bavuga ngo biragoye, ibintu by'ubuhinzi biragoye, ngo ntago ngo bisaba abantu bakuru. Ariko impamvu natwe twafashe urugendo rutoroshye rwo kugira ngo tube twamaze umunsi wose turi kugenda kugira ngo tugere aha hantu, twagira ngo dutange ubuhamya, twerekane ko n'abajene bagiye mu buhinzi igihugu cyabasha gutera imbere, kuko cyaba kibonye imbaraga zikiri ntoya, amaraso akiri mashyashya mu buhinzi, ashobora no gukora inovasiyo kugira ngo udushya tuboneke mu buhinzi, tubashe kugaburira Abanyarwanda ndetse n'ibihugu bidukikije, no mu bindi bihugu babashe kubona umusaruro uvuye mu Rwanda, tubashe no kwihaza mu biribwa. Nk'uko twabibabwiye, dufite umushinga munini, ni umushinga ufite miliyoni 500,000 wo gukora televiziyo izajya ifasha urubyiruko, ifasha abagore kubigisha kwihangira imirimo biciye mu buhinzi n'ubworozi. Hari no kwigisha umuryango mugari w'Abanyarwanda uburyo abana bagakwiriye kurya neza, uburyo bagakwiriye kwitabwaho, tukagabanya igwingira ry'abana rituruka kubera kubura ibiryo bihagije cyangwa n'izindi fagiteri nyinshi. Ibyo bikubiye mu mushinga tugiye gukora, tuzakora. Tubashishikariza ko namwe tubasaba ko mwazawitabira kugira ngo muze dufatanye. Nk'uko twabibabwiye rero, turi kumwe n'umujene ukiri mutoya, no ku ishusho ya kamera muri kubibona rwose ko akiri mutoya, agiye kutuganiriza byinshi, atubwira igitekerezo aho cyavuye. Abanza natwibwire. Muraho neza. Muraho. Yego, kurikira reba abantu bari kukukurikirana kuri iki kiganiro cy'Icyuzo TV. Hano mwasuwe n'Icyuzo TV. Murakoze. Ntabwo ari ubwa mbere tuje hano, twaje hano muri gucukura imyobo. Ariko twanga kubishyira ahagaragara kuko twakekaga yuko bishobora ko hari igihe byazafeyiringa. Noneho twanga gutanga amakuru atuzuye kugira ngo tuzabanze twereke Abanyarwanda. Hashize nk'imyaka 3 nimba atari 2 sinibuka neza, kuko twahageze bari batangiye gucukura imyobo. Uhatangira wibwira abadukurikiye. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Ishimwe Bonete, akaba ari njyewe nyiri hano, nyiri buno butaka buhinzemo ibiti bya avoka. Nk'uko bivuze, wabanje kuza tugicukura,
ariko twanga kubishyira hanze kuko nari nkitinya nanagitinya kuba nashyira ibintu hanze kuba natekerezaga se nimara kubishyira hanze ejo bigapfa cyangwa bigafeyiringa kandi abantu bose babimenye nyine numvaga ari ikibazo gikomeye ariko ubu nkiye ku muntu kuba yabishyira hanze nta kibazo kuko byibura ubu ngubu bitwifite umwaka n'amezi atanu hafi atandatu kuvuga ko igiti kiba cyagiye ntabwo cyasubira inyuma akaba ari niyo mpamvu tubishyize hanze kugira ngo dushishikaze urubyiruko rugenzi rwacu. Bonete uri kukureba kuri kamera iyo bavuze Bonete bavuga Bonete ni umujeni w'imyaka ingahe Bonete wize ibigendanye n'ubuhinzi Bonete ni umujeni makumyanine akaba yarize kaminuza yiga accounting cyangwa contabilité yiga na n'ibindi bita public procurement cyangwa ibijyanye n'amasoko ya leta ntago nize ubuhinzi sinigeze nanatekereza ko nzaba umuhinzi ariko narabikundaga nubwo nabonaga icyerekezo nafashe kiterekera mu buhinzi niyo mpamvu bitatumaga mbitekerezaho umwanya ngo mbiteho umwanya cyane ariko nyuma y'igihe nagumye gushaka akazi ngirirwa n'umugisha ababyeyi banjye banyemerera miliyoni icumi zo kuba nashinga business yanjye barazimpa ariko nkabona bitewe n'uko bakoraga ibintu bya kenkari bimpotingaga amasima yavana muri uganda bayazana mu gihugu ugasanga uyu munsi imodoka yaguye ngejo ngo ukabona harimo utu risks duto kandi ushobora gutuma cya gishoro kigenda cyose binca intege zo guhita ntangira ndavuga se nta kuntu nakora ikintu kizaramba gifite life span nyine ubuzima bwa business bwaba burebure kuruta business ishobora kurangira umwanya muto aho rero niho nagumye gukora ubushakashatsi bwanjye amafaranga ntarayakoraho nkora ubushakashatsi mu bushakashatsi nakoraga nza kugwa ku binyamakuru bya Tanzania no muri Kenya bo bahinga avoka bateye imbere nsanga bo bafata avoka nk'icya nka zahabu y'icyatsi yego numvishe zahabu y'icyatsi bintera ishyaka ryiza n'ishyari byo kumva impamvu ku kibindi bihugu bifite zahabu y'icyatsi tukaba nta bundi butunzi dufite mu gihugu cyacu kuki zahabu y'icyatsi tutayizana mu gihe dufite ubutaka bwakwera avoka noneho naniga ku gihingwa cya avoka ubwacyo nsanga gishobora kumara imyaka 25 niyo mike ndavuga iyi niyo business yanjye noneho ubuhinzi narabukundaga nubwo ntari muri domaine yabwo ariko noneho nashakaga business ishobora kuramba mbiganiza ababyeyi banjye kugira ngo mbibumvishe noneho cya gishoro cyari gito ugereranyije n'igishoro cyari gikenewe ego ndabaganiriza ntibabyumva nsubiramo ntibabyumva mbwa ati nimba utabishaka byihurire nariya tuyatware nimba utabishaka turabivamo n'amafaranga twe twaguhaye tuyatware nyine ndaguma ndabigisha ku bw'amahirwe papanje kwe n'undi yasanzwe ari umucuruzi aravuga toke njyewe noneho nyumvisha uburyo cyo uzabona inyungu ibiti byavuka uzabihinga biri imyaka cumi n'inga nk'uko dusanzwe tuzi ibiti ndamubwira ntoya mwereka hari kampani yitwa Kete Exporters yo muri Kenya nari namufashe contacts zabo mbere mwereka kuri YouTube uko bakora ubuso bafite nayo bavuga binjiza noneho we afata umwanzuro wo kujya kubasura ku mirima yabo avuyeyo kubasura arambwira toke noneho bya bintu bishobora kuba hari ukuntu ndi kubyumva reka nguhe amafaranga hegitari eshatu amafaranga hegitari eshatu nzanje gutangira hegitari eshatu ariko kuko yaramaje kubyumvamo gake atangiye noneho no gushora menshi kuruta yari gushora yatangiye kubikurikirana atangiye kubona ukuntu ari business yagutse kuruta njyewe ibitekerezo byanjye byari iby'abana numvaga hegitari eshatu zimpagije ariko ahita abona ukuntu business yakaguka ikaba ngari noneho afasha kwiga umushinga no kuwunonosora ahubwo atoke noneho ndaguha amafaranga ugende ufate hegitari cumi n'eshanu wikeneye yambaje yambwa ati uzabishobora urumva kubera rero abakobwa kuba ndi umukobwa no kuba ndi muto nawe byagutera impungenge gufata miliyoni mirongo ingahe ukazuha umwana w'umukobwa yambwa ati urumva uzabishobora ndavuga ngiye nzabishobora nta kibazo arayampa ariko aguma arananakurikirana noneho nzanje guhinga kuri hegitari cumi n'eshanu ngeze hano hari abandi bantu aha ni mu karere ka Kirehe mu murenge wa Mpanga mu kagari
Kamushongi umudugudu wa Mishenya ariko dukorera ubu mu murenge wa Mpanga n'umurenge wa Nasho turi gukora mu mirenge ibiri so narahageze abaturage turabana mbere yo gutera waraje twabanje kuba inshuti nabo noneho bagenda banganizwa ni bamwe bagiye birukanwa n'icyayi n'ikawaho bagiye bava bangati none avuka nazo zidusanze aha bangatoke noneho basi dufashe duhinga avoka kuko abandi bahinze icyayi n'ikawa kandi tuzobo bageze nanga kubemerera kuko nange ubwanye nta gishoro nari mfite ariko ndavuga noke reka tubyihorere nimbara kubona araho ngeze namwe nzabafata ukuboko noneho nyine nagura mu mirima yanyu turi butangire akarere ka Kirehe hakaje kudusura kekenda kureba iyo proje yagiye gukorera kwa twasabye collaboration letter baje dukora nk'akanama ko gusobanura umushinga muri make abaturage baraho bahuruye baje kureba abayobozi no kumva uko bimeze abwa tse nyakubahwa nta kuntu mwadufasha ko dushabira uyu mushoramari natwe akaduha imbuto tugatera ubuyobozi banje bangati se urabyumva uti urumva bishoboka numva ni nkihurizo ko zindi uhaganira abayobozi kandi kubafasha ndabishaka kandi sindi ubemerere ntara navugana n'abyese z'uko mufuka bihagaze gusa ndabagira nti nta kibazo turaza kubyigaho ndagenda biganiza papa ndabimusobanura byose arambwira ati okay nta kibazo ariko kimwe mu byamfashe kugira ngo ahita abyumva yakuriye mu nzego za leta akorera muri za PSF imyaka 10 ninga hakoramo kandi agakora tuzi ko nta mushahara babona so icyo kintu gukorana n'abaturage kimuri mu maraso aracyumva kuburyo bakubwira ngo ufashe umuturage azicyari icyo bisobanuye yego aracyumva none akubwira ati ubutunzi bwa mbere ni inshuti ni umuturage ahangaha ndi gucukura nshaka guhinga amavoka avoka iki gitekerezo cyo guhinga avoka cyaje gute barakidushishikarije batubwira ko avoka zizajya zijya hanze ngo rero dushaka guhinga igihingwa gishaka kujya ku isoko ryo hanze ni uwazanye igitekerezo mu kimaranye igihe kingana gite igitekerezo urebye nta mezi atandatu tukimaranye makeya cyane ubusanzwe wari utuhinga ibiki nahingaga iyo amasaka ibijumba imyumbati n'ibigori nitwa na Majimana Emmanuel mu murenge wa Mpanga akagari ka Mushongi mudugudu ni Mishenyi mu karere ka Kirehe tugusanze mu rutoki ese uri kubagarira urutoki nzanze mu rutoki ntabwo ndi kubagarira urutoki ahubwo hari igihingwa cya avoka nshaka guhingamo urutoki ndebye urutoki nsanze nta musaruro munini rwatanga cyangwa se rwakwinjiza amafaranga afatika nk'ayo avoka zakwinjiza ziramutse n'izijya hanze ariko ufite urutoki rwiza ni rwiza ariko numva mpisemo guhinga avoka nitwa Mukanyiregera Odira mu karere ka Kirehe umurenge wa Mpanga akagari ka Mushongi umudugudu wa Kayanga mwasuwe n'icyuzo TV n'ijwi ry'umuhinzi n'umworozi hari umushoramari waje nsa mu gice cyariya cyo muri ngugu twumva ngo yakodesheje ubutaka ngo agiye gutera avoka n'ubutaka nabwo bujya kumera nk'ubu ngubu ariko mu by'ukuri igihingwa cya avoka tukumva ko cyahaba noneho natwe ndetse turamusaba ngo azaze tuvugane mbese twumve ikintu yatubwira ahageze aranabitwigisha pe twumva biratunyuze twemera ko kumuha ubutaka nawe akazazana imbuto akazana ifumbire bya bindi nyine tubura by'ubushobozi bwacu twumva ni ibintu byiza cyane turabyishimira ku buryo ubutaka bwanjye nubwo ndi kubureba gurutya ntekereza ko mu minsi iri imbere nanjye igihingwa cya avoka cyamaze kugeramo hari uko bizaba bimeze noneho tuzagaruka avoka zamaze kugeramo rwose pe numva njye ntumafite icyizere kubera ko niba hari amasezerano twagiranye azadufasha duhe ifumbire imiti y'ururabo rwa avoka kuko inaha twajyaga duhinga avoka wazihinga ururabo rugahunguka twigisha ko guhunguka k'ururabo kwabyo biterwa n'indwara iba yajemo atubwira ko rwose hari umuti wabyo bituma mbese tunezererwa igihingwa cya avoka igikorwa ndakizi mu gihe cyashize higeze kuza abantu b'abafatanyabikorwa baza kudukangurira uburyo bwo guhinga avoka nanjye nari ndi mu nama icyo gihe noneho biza no kuba ngombwa yuko bakimara kubidukangurira barabitubwira turabyakira tubyakira neza twumva ni umushinga urambye kandi uzagirira akamaro abaturage bose
ubure ni mu rwego ahisemo gahunda nyine yo gutora abayobozi bazadufasha gukurikirana ibikorwa byo gutuma nyine no kuzatera. Voka nazo ziri mu mirire myiza umwana akeneye, hari icyo bizabafasha. Ibyo bizadufasha byo ni byinshi, uretse no kurya n'agafaranga. Urumva ko n'amafaranga atubutse ari mu rwego rwo hejuru. Nyuma cyo tugiye kwibera abakire barenze. Uzagira n'inshuti nyinshi, uzagira abaturage benshi, uzaba ufite umutungo. Nanaye musobanura ndamubwira wambwiye ariko gutya na gutya, wambwiye ibi n'ibi, wambwiye ko ngomba gukorana n'abantu, none se mbigenze nte? Hanjambwa toke nta kibazo mu bushobozi buke buhari kadufate abantu bake. Twavuze kuza kwiyandika ababishaka, umudugudu wose akagari karaza ngira ngo. Gusa nta numwe twashubijeyo, turabemera tavuga ati nibo banyuma. Ariko icyo gihe bya 2021 mpita mfata abantu bafite hegitari 70, ntera nyozo zindi zanjye 15, ntajyana hegitari 85. Ariko ubwo numvaga ari izo zari nyinshi, umva umuntu atangiye kuri hegitari 3 zari zibaye nyinshi. Waratangiriye mu gitekerezo cya hegitari imwe? Ego, zari zibaye nyinshi. Turangije ariko ubwo tukimara nko gutera, abandi batagiye batuga ati nako dushaka gutera bitewe n'uko bagendaga babona. Kandi mu Nsanze ahantu bita mu kagari ka Mushongi mu murenge wa Mpanga, mu mudugudu wa Kayanga mu karere ka Kirehe, nta mpungenge z'uko voka zera ahangaha zirera, kuko ni ubutaka busanzwe bushyuha, ni kirima yacu, birashoboka ko voka zera rwose. None ndakavuga ati akari ukuntu ubutaka bwa mugenzi we bwiyongereye agaciro kubera ibiti yateye, bose batubwira ati nanjye nshaka kuza gutera. Nkabaga ni hoya hoya, nta wundi muntu tuzaterera, byararangiye. Ariko bose bakaguma bazi, ukabona abamama banduta, abapapa bambyaye, basogokuru, banyogokuru bakaza kuti wa mwana w'umukobwa watubabariye. Nkabura uko mpakana, ariko nyuma nyine mbona n'undi nimama ngo ni ikibazo cy'umugisha kandi kigomba gukemurwa, kuko iyo mugire ndere rimwe mu iterambere ni umugisha kuri wowe n'igihugu. Ego, ndicaza ababyeyi ndabaga rero dore za nshuti wambwiye zigumye kwiyongera, noneho inshuti zabaye nyinshi. Ubu abamaje kwiyandikisha cyangwa tubona iki gihembwe tujya guterera ni hegitari 300. Ni ukuvuga voka yabaye voka? Ubu voka aha muri iki kibaya hose, ubudafite basi akarima niyo yaba ari akarima gatoya, ahita akubwira ati basi ntereramo ibiti bibiri cyangwa ukimwe nkijyana imbere y'inzu, ariko ntunga igiti cya avoka. Avoka hano turayumva cyane. Ubwo ni iki cyagukuruye kugira ngo uhitemo ibihingwa byawe, uhitemo voka mu bintu bihingwa mu Rwanda? Ikabiri, kuki wahisemo muri uyu murenge mu karere ka Kirehe ari kamwe mu turere dukunda kwibasirwa n'izuba? Ntabwo wari ufite imbogamizi y'uko izo voka zizagira ikibazo? Murakoze. Icyankuruye cya mbere kugira ngo mpitemo igihingwa cya voka ni uko avoka zigira uburwayi buke, ntago ari nk'amatunda cyangwa se ikindi kintu. Ubundi kwanze nte namaje gufata domeni y'imbuto, cyo nari nsigaje ni ukumenya ngo nzahinga uruhe rubuto. Avoka usibye kuba ifite ubwo burwayi buke, ikindi ni uko ivamo ibintu byinshi. Buriya avoka barayirya, avoka ivamo amavuta, amasabune, ivamo ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo ntabwo wapfa kubura isoko rya avoka. So kandi twese duhinga bavana no mu mirire mibi, urumva nandi ni ukuvuga ngo barayirya. Kandi vana hari ndiko kwa research ngiye, hari aho nasomye yuko byibura uriye agapande kara gato kota ya avoka byibura igabanya ibintu by'indwara, umuvuduko w'amaraso, ama pressure, igabanya ibinure, bigabanya risks zo kuba warwara ziriya ndwara. So avoka bitewe nanjye ko narayikundaga, kandi nkemera yuko nakuze nzibona ari mu gihugu cyangwa mu baturanyi no mu ngo zacu, nabonaga avoka ari igihingwa cyera kigahora cyera zikanangirika zikaba nyinshi. Uyala nyiriwe, murakoze cyane. Tuzasarura umwaka utaha 2024 mu kwezi kwa gatandatu, tuzaba dutangiye gusarura. Neza cyane. Nta nubwo uramubaza na hegitari afite, ashaka ko afite hegitari imwe. Okay. Afite hegitari zingahe mubaze nyine? Afite hegitari zingahe? Afite hegitari 262, ariko 15 nizo zanjye nka kampani yanjye,
2047 nizo mfatanya n'abahinzi guhinga. Ego amasoko turayafite ntago nubwo tutaye twasinya neza kuko twabaye tubigenzemo gakiye kugira ngo twihe icyumba cya negotiations, ariko dufite abantu company yo muri Kenya yitwa Kate Exporters ari naho twagiye kubyigira baratwaproachinze kugira ngo babe batugurira umusaruro. Dufite n'izindi companies nyinshi mu gihugu wenda ntavuga mu mazina bitewe n'uko tutaraza contract ari zikora exportation ari nizikora products za avoka nazo zabashije kutwegera kugira ngo tube twajya mu biganiro noneho tubahaye ayo masezerano gusa byose biracyari ni process. Amasezerano yacu already ntago turayakora nibyo nakubwiye bitewe nuko tukiri kwiga ibyo byose. Ibyo byose turacyabyiga kugira ngo tuzamenye noneho amasezerano yacu nyirizina agomba kuba ashingiye kuki. Rero ntago nahita mbigusubiza direct kuko process turacyayirimo. Turi mu kwa gatanu turateganya gusaba mu kwa gatandatu umwaka utaha byibura mu kwa cumi twaba twamajije gusinyisha umuntu wa mbere. Ese umusaruro wose mufitiye isoko, ese mukoresheje inzira zihuza kategoriya ngo mugeze ku isoko umusaruro wose n'ibindi birenze aho ngaho? Ego. Reka tugushimire cyane ubwo uri no kuri mikoro ubwo twagushyize mu kiganiro. Urakoze cyane. Ikintu cyankuriye hano cya mbere ni amazi y'iki kiyaga bitewe n'uko nabonaga yuko nzabona amazi yo kuhira ku buryo bunyoroheye. Icya kabiri ni ubutaka bwiza bitewe ko Leta yigeze guhatangana ibiti 13,000 byose byinshi biruma bitewe n'uko abaturage batabyitayeho neza hasigara ibiti 7 kandi nareba ukuntu ndebye ukuntu byeraga ndavuga ni ibiti byanjye ninzitaho byo bizera cyane kuruta ibyo ngibyo kuko byo abaturage batabyitagaho nk'uko bikwiriye. Ikindi cya gatatu navuga ni uko hano hari ubutaka bwajyanye kandi butakoreshwaga bitewe n'izuba ryinshi abaturage bacikaga intege zo guhingamo indi myaka. Ariko twavuga ati bitewe n'uko avoka nayo iresista cyangwa yihanganira izuba twabasha kuyihinga hano ikera byo byabashije kunkurura cyane kugira ngo nze guhinga avoka. Bonete tugigana ku musozo avoka zimaze kugera aha byanze kunze ntago ibi ngibi bikoramo wenyine. Bonete ahakaza abaturage bangana iki bashobora kumufasha kugira ngo umusaruro uzabashe kugenda neza? Murakoze. Muri ubu buhinzi nkora kuko njye ntize ubuhinzi mfite abagronome bangira inama banamfasha mu buzima bwa buri munsi bw'ibi biti kugira ngo bibashe kwera neza. Ikindi mfite abakozi 15 bahoraho, mfite abakozi 50 hagati ya 50% badahoraho bitewe n'igihe tuba tugezemo. Gusa kugeza ubu ndi gushaka umwagronome ufite ubumenyi burenze cyangwa buhagije buhambaye ku gihingwa cya avoka by'umwihariko. Nubwo bagihenze ntarabona ubushobozi bwo kuba namuhemba, ariko iyo niyo process y'abakozi nayo ngezeho. Nk'umujene ukiri mutoya nk'uko bakureba kuri kamera, nize namagira urubyiruko rw'uyu munsi usanga bavuga ngo rwibasiwe n'ibiyobyabwenge ngo ntibagira akazi n'abashomeri. Kuba twavuye i Huye tukaza hano Kirehe tugafata umunsi wose tuba tugira ngo nka Bonete ushobora gutanga icyitegererezo ashaka no kugira inama bagenzi be, cyane ko ibiganiro byacu bica ku mbuga nkoranyambaga kandi niho abajene benshi bahurira. Nize namubagira kugira ngo tuzabashe kubaka u Rwanda twifuza muri 2050 twifuza ko umunyarwanda azababasha gukabaka ku 12,000 by'amadolari. Ni wowe ho warabitangiye ngeka ko uzaba ugeze nko ku 100,000 cyangwa 100,000 ngahe by'amadolari. Gira abandi inama urugero. Inama naha urubyiruko hari unavuga ngo ni white collar jobs na blue collar jobs cyangwa se imirimo isa neza mu maofisi n'imirimo isa nabi nk'iyi yacu. Ariko iyi mirimo isa nabi niyo irimo amafaranga. Icyo mbwira urubyiruko rero nibareke kwita ku murimo ukusa ahubwo barebe icyo umurimo baha.
kuko nago twagera kuri ibyo 12,000 by'amadolari twese tugishaka kwicara muri biro kandi offices ziri mu Rwanda n'imirimo ishago gutanga utwo tuzi nayo illimited eh nago ziyongera n'imiki nimba ku karere batora abakozi batatu ba karere ntibateze nago bazaba batanu cyangwa 10 ariko mu buhinzi hano nshobora kuzankahinga amavoka undagahita zakamwe ati ngiye kashye mu rusenda undakaza ugasanga umurimo umwe bitewe nuko dufite ubutaka buto umurimo umwe twakoresha turi abantu batanu ariko bitewe nuko buri muntu acyumva yuko ashaka kwicara muri ofisi ntago yajya kungati pone wampaye nkaba mpingamo ibi mu gihe uri gukora ibi so urubyiruko narabwira nti muhaguruke kuko turashoboye kandi igihugu cyacu kiduha amahirwe kinavuga ko twe imbaraga z'igihugu so ibi nitutayikora tukabiharira abantu abakecuru abakuru hari speech nigeze kubona umujyana n'umba mukobwa cyangwa mama wo muri Zambia cyangwa Zimbabwe hafi aho yari ari kuvuga ngo byarabye magazine ya agriculture bavuga ngo ni gute bashyiraho abantu bakuze nago bya attracting urubyiruko ariko twe tururimo noneho ubu ngubu bareka kureba kuri za magazine baze baturebere kuko noneho twamaje guhindura turi gushaka guhindura ira image n'abajya bashyiraho image yacu bato kugira ngo urubyiruko tuze kandi bizagerwaho ruko twese twashe kubyinjira kandi uko wakenye asubira ku isuka yes. Mu Rwanda babanze bawikure mu mutwe oya bawikuramo guhinga sugukena kuko guhinga ni zahabu nkuko abandi babivuga ni zahabi ibiri mu butaka icyo wahinga simvuga ngo bahinga uvuka ariko bajye mu buhinzi babutinyuke ko mu buhinzi harimo zahabu nyinshi hari uzabona red gold hari uzabona blue gold bitewe n'icyo yahinzemo ariko mbajije ko harimo amazahabu menshi murakoze ndashimira cyane ubuyobozi bwacu bw'akarere ka Kirehe kuko bwabashije kuza gutangiza uyu mushinga wo guhinga voka tukivuga ngo tugiye gutangira baje gutera igiti cya mbere ikindi gihe izuba ryari ryabaye ryinshi umwaka ushize byari byatuyobeye ariko ubuyobozi bw'akarere burongeye budutekerezaho buduha imipira yuzuye fuso yo twahaye abaturage yo kuhiza kandi nta kiguzi na kimwe baduciye bayiduhereye ubuntu kuko twabonaga ko ibiti by'abaturage biri kuma tukabona ko twaba tugiye guhomba ikindi by'umwihariko turashimira umuyobozi mukuru wa RAB yaje kudusura asura ubutaka imirima yacu n'iy'abaturage abonana n'abaturage baraganira nabyo binezeza abaturage kandi bibongeramo imbaraga aho na nyuma yaho haje abayobozi bakuru muri horticulture nabo baraza basura abaturage n'imirima yacu yose muri rusange kandi icyo tubasaba kugeza ubu turabasaba yuko baguma kuduba hafi mu bujyanama mu mahirwe yandi yaboneka bakadubatuba hafi tuzagaruka zeze tutangiye no gusarura umusaruro umusaruro wa mbere tuzaduhari ni vuba cyane urakoze cyane kuko mubibona twa turi kuganira na Ishimwe Bonete umujeni ukiri mutoya watangije umushinga w'ubuhinzi bwa avoka nkuko tujya tubibabwira ko mu buhinzi harimo amahirwe menshi ku rubyiruko na leta ibitaho usanga bashyiraho amahirwe ahubwo ugasanga ntago bayakoresha nk'ikizo TV rero twaganiriye na Bonete mwabonye byinshi yagiye atubwira aho umushinga we watangiriye uko yawukomeje na ikiganiro gisozereje tuzakomeza ubutaha ku bindi biganiro tuzakurikirana iki gihingwa cya avoka bari no kuzisarura tuzaba duhari nk'uko twahabaye uyu munsi nk'uko twabahabaye n'ubushize rero reka dushimire abadukurikirana icyo tugusaba ni kimwe ni ugukora subscribe ugakanda kuri notification kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro by'Icyuzo TV Icyuzo TV ijwi ry'umuhinzi n'umworozi.